bamwe mu babyeyi bagize ikibazo cyo kudasama bitewe no kuziba kw'imiyoboro ntanga bavuga ko nyuma yo kwitabwaho n'abaganga bafite icyizere kuri ubu cyo kuzabona abana. Karine Umutoni na Bienvenue Mbarushimana. Abagore bavuga ko bamaze imyaka iri hagati y'icumi na makumyabiri bategereje gusama. Bavuga ko baganga bababwiye ko imiyoboro ntanga yabo yazibye. Njye nashatse 2003 nshaka ndi inkumi n'umusore turabana bansuzuma ikibazo cyabaye nk'icyaho ahandi babonaga basanze trompe zanjye zarazibye harimo imwe yanabyimbye iruta izindi zose iyindi nashatse 2013 ngerayo maze kugerayo ntegereza nk'abandi badamu nari mfite ikibazo cyo mu nda cya turompe nizarafunze zifungiye ahantu habi sinzi ko harimo n'ibibyimba ariko basanze bitarimo. Abaganga bavura abagore bavuga ko mu miyoboro ntanga y'umugore ariho intangangabo n'intangangore zihurira bityo hakabaho gusama. Nyuma yo kwitabwaho n'abaganga ababyeyi bamaze igihe bategereje gusama bavuga ko bafite icyizere. Ejo barambaze baranyegereza nta n'ubu twatuzi ko bari bunawuce bakawujugunya uwo ngo wari warabyimbye ariko barawogeje uracya mu kanya bavuye hano barimo kumpa ibinini hano bambwira ko mfite amahirwe yo kuzagira icyo mbona mfite amahirwe yo gusama nyine nkabyara ariko nimara gusama ngomba kwegera umuganga akajya anyitaho. Icyizere kirahari kuko ikibazo nari mfite baragikemuye. Umuganga w'inzobere uvura abagore ku bitaro bya Nyarugenge Dr. Ndikuryayo Emmanuel avuga zimwe mu mpamvu zishobora kuba intandaro yo kuziba kw'imiyoboro ntanga. Hari bamwe bashaka kuba mu by'ukuri baba ariko bavutse ubwo atari benshi ariko usanga mu by'ukuri bavutse ariko harimo ikibazo hadafunguye hagombye kuba harimo inzira ibasha kugerayo ukazasanga bavutse hatafunguye. Hari abandi usanga kenshi ari nabyo wenda biri usanga kenshi abantu benshi baba bafite harazibye kubera uburwayi bwabayeho. Ubu burwayi akenshi butangira ibyo twita ngo ni infection ariko cyane cyane twongera kwibanda cyane ku ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Umubyeyi cyangwa se umudamu ashobora kurwara rimwe na rimwe ntazanagire n'ibimenyetso ariko kubera ko izo infection zirazamuka izo mikorobe zikanyura mu nkondo y'umura zikajya muri nyababyeyi bikajya no muri za trompe bikazatuma hahandi hose hamera nk'ahahishiye kubera ukuntu kwa kundi yarwaye mu gukira agakira hamera nk'ahazamo inkovu hakaba hanafunga burundu. Dr. Ndikuryayo avuga kandi ko biba byiza iyo bashakanye bakabura urubyaro batangiye kwivuza hakiri kare. Turagira abantu baza bakavuga ngo amaze imyaka 12 amaze imyaka 10 ashatse ntarabyara ibyo bivuze yuko twagombye gutangira hakiri kare cya gihe akimara gushaka. Iyo umuntu amaze gushaka atarageza ku myaka 35 akaba amaze gushaka yagombye kureba ko byibuze mu mezi 12 niba gutwita bitarakunda batangira we n'umugabo bakaza kwa muganga. Aha nongera ngo kuba iki kintu cyo kuzana n'umugabo bakaza bombi tukareba kuko bishobora kuba turuka ku mpamvu imwe yaba turuka ku mugabo cyangwa umudamu ariko bityo tukabareba bombi. Umuyobozi w'umuryango Rwanda Legacy of Hope wagize uruhare mu kuzana itsinda ry'abaganga bita ku barwayi Pastor Oze Ntavuka avuga ko bashyira imbaraga muri iki gikorwa agamijwe gufasha abagize umuryango kugira ubuzima bwiza. Twari hano umwaka ushize n'aba baganga babaza abadamu bari bafite icyo kibazo cyo kutabyara wumvise ko baduhaye ripoti hano muri ibitaro ko hari abatwite. Icyo ni igikorwa cyiza. Nanone ubwo twari hano mu kwezi kwa cumi hari abantu bari bamaze imyaka 17 batavuga kubera ikibazo cyo mu muhogo. Ubu ngubu baravuga. Hari abo twabaza bafite ibibyimba byo mu mutwe uyu munsi ni bazima baragenda basubiye mu kazi. Kugeza ubu ababyeyi 17 bafite ibibazo byo kuziba kw'imiyoboro ntanga ndetse n'ibibyimba byo mu nda nibo bamaze kubagwa mu bitaro bya Nyarugenge kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru. Karine Umutoni, i Kigali.